Ni benshi usanga bari mu rukundo, ariko ugasanga urwo rukundo rwabo nta gisobanuro rufite, ugasanga urwo rukundo rwabo rumeze nk'abari gukina urunana. Uyu munsi rero tugiye kubereka bimwe mu bimenyetso bigaragaza ko urukundo urimo rudafatika. Banza ugende uzure neza, niba utarakanda subscribe uyikande kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro ducisha kuri uno muyoboro. Ikimenyetso cya mbere kizakwereka ko urukundo urimo rudafatika: urukundo rwanyu ntimwiyumvanamo. Usanga ari rwa rukundo aho umwe aba asuzugura undi, cyangwa se aho umwe aba atiyumvamo mugenzi we mu bintu runaka, aho uba usanga muba mutagendana, niba mukiri abasheri mukaba mutagendana. Ni benshi usanga uvuga ngo afite umukunzi, ariko ukaba utamubona mu nzira ari kumwe n'uwo mukunzi we. Rero iki ni kimwe mu bimenyetso bizakwereka ko urukundo rwanyu rudafatika. Ikimenyetso cya kabiri kizakwereka ko urukundo urimo rudafatika: nawe ubwawe uba uri mu rukundo ntabwo uba uzi niba ukunda umukunzi wawe. Usanga uri ahantu utazi mu rukundo. Ni benshi usanga bari mu rukundo, ariko ugasanga aho urwo rukundo barimo mbese rumeze nk'urwabagwiririye. Rero kuba mu rukundo aho utazi mbese niba ukundana n'uwo muntu mukundana, icyo ni kimwe mu bimenyetso bizakwereka ko urukundo urimo rudafite umutwe ndetse n'ikibuno. Ikimenyetso cya gatatu kizakwereka ko urukundo urimo rudafatika: usanga urukundo rwanyu nta bihe byiza mugirana. Igihe muba mwasohokanye cyangwa se mwagiye ahandi hantu, biba bigoye ko mwasabana bitewe n'umubano mbese muba mufitanye, kuko ntago, kubera ko muba mutiyumvanamo, ntago ibihe byanyu byaba byiza pe. Rero kutiyumvanamo bishobora gutuma mutagirana ibihe byiza, ndetse n'iyo utazi ko ukunda uwo muntu neza, utabyiyumvamo, bishobora gutuma mutagirana ibihe byiza. Ikimenyetso cya kane kizakwereka ko urukundo urimo ari urukundo rudafatika: usanga ari rwa rukundo aho guhamagarana muhamagarana igihe gitoya, ndetse no kubonana mukabonana inshuro nkeya zishoboka, haba kuri telefone muganira cyangwa se umwandikira message, haba kuri WhatsApp, kuri SMS ndetse n'ahandi hantu hagiye hatandukanye. Rero iyo muvugana inshuro nkeya, nabyo bishobora kuba ikimenyetso cy'uko mudakundana bya nyabyo, kuko hari igihe usanga kutavugana cyane atari ku mpamvu z'akazi, ahubwo ari impamvu zo kutiyumvanamo neza. Rero iyo mutiyumvanamo neza ndetse muvugana gakeya, ni bimwe mu bimenyetso bizakwereka ko urukundo urimo ari urukundo rudafututse. Ikimenyetso cya gatanu kizakwereka ko urukundo urimo ari urukundo rudashobotse ni uguhora mushwana, kudahuza ku bintu runaka, cyangwa se urugo rwanyu akaba ari rwa rugo ruhoramo intonganya. Ni bande barwanye? Ni kwa runaka. Rero guhora mushwana ni kimwe mu bimenyetso bishobora kukwereka ko urukundo rwanyu rudafite umutwe ndetse n'amaguru. Ikimenyetso cya gatandatu kizakwereka ko urukundo urimo ari urukundo rudafatika: nta hazaza urukundo rwanyu ruba rufite, nta ntego, aho usanga abantu bamwe na bamwe bavuga ngo urukundo rwacu ushaka ko muri iki gihe iki n'iki njye nawe tuzaba twarashakanye. Rero iyo urukundo urimo nta ntego ruba rufite, jya umenya ko urukundo rwanyu ntaho ruzabageza, ari nk'urukundo rwo kwishimisha. Ni benshi mu basore usanga urukundo rwabo baba bifitiye target, akavuga ati njye uriya mukobwa ashaka kuryamana nawe, cyangwa se avuga ati iriya mitungo y'iwabo nshaka kuyirya. Rero aho ngaho rimwe na rimwe urukundo rwanyu rushobora kuba nta hazaza rufite. Ikindi kandi, kudahorana n'umukunzi wawe bishobora gutuma umubano mwakagiranye uba mukeya, kubera ko iyo muri kumwe muganira amaso ku yandi bituma mwiyumvanamo. Rero iyo mutari kumwe bishobora gutuma urukundo rwanyu rudatera imbere. Kutiyumvanamo bishobora gutuma urukundo rwanyu rutagera kure. Igihe ubona umukunzi wawe nta bihe byiza mugirana, murasohokana ukabona rwose murishimye ako kanya, ariko ibihe byiza ntago biba birimo. Rero igihe urukundo rwanyu rumeze utyo, ushatse waba uruvuyemo cyangwa se ugafata izindi ngamba ziratuma urukundo rwanyu ruba rwiza. Ushobora kuba rugeze kuri uno munota wari gukurikiranye ino video. Icyo nagusaba cyo, ntugende udakanze subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro ducisha kuri uno muyoboro.